Turabashuje inshuti z'umusaraba dusangiye kwizera muri Kristo Yesu dushimiye Imana ko uyu mwanya tubonetse kuri TV Kwizera Yesu TV ni Bishop Mutaganda Aimable ubakunda mba mu gihugu cy'u Rwanda ntuye I Kigali Karere ka Gasabo Umurenge ni wa Kinyinya niwo nkora umurimo w'Imana shimye Imana rero ko Mani impaye umwanya wo kugira ngo nganire n'abantu bakurikira Kwizera Yesu TV mbaje gusuza Reverend Pasteur Dr Kanyabigega Silas inshuti yanjye ikomeye twakuranye umurimo w'Imana mu Rwanda ndagushuje aho uri mu gihugu cya Amerika ndetse n'umuryango wawe na Venancia Imana ibahe umugisha n'abana n'abandi bose bakunda kurikira Kwizera Yesu TV amahoro y'Imana abe muri mwebwe nshimye Imana rero kubwo uyu mwanya Imana impaye kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana ndi umushumba umaze imyaka 21 muri uyu murimo navukiye mu itorero rya ADP niga mu teoloji nkurikiza amashuri yanjye muri IBL ku universite hanyuma rero nyobora umuryango witwa Robert Pentecote mu Rwanda ni njye ukuriye ni njye muvugizi w'itorero Imana yari ibaha umugisha mwese aho muri reka tubanze dusenge Imana hanyuma tuganire ijambo ry'Imana umwuka wera yampaye kugira ngo tuganire ndagushimiye data wa twese uri mu ijuru Imana ikomeye Imana ifite ubutwari n'ubudahangarwa Imana yerekwa Imana ireba Imana Kristo itajya ihunikira Imana yumva amasengesho y'abera uyu mwanya ndaguhamagaye Kristo kugira ngo ubane natwe muri uyu mwanya wo gusenga muri umwanya w'ijambo ryawe mpamagaye ijuru kugira ngo ribane natwe Kristo ntabarenge Uwiteka ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro umugisha abagabo ababyeyi abakobwa abasore bagiye kumva ijambo ryawe Kristo kandi ijambo ryawe rigira ribakura naho ribageza mbangamo imbaraga z'umwijima imyuka y'abadayimoni imbaraga z'ikuzimu ndazicyashye nta mwami mpamagaje kugira ngo riterane natwe kandi Kristo ntangiye shoje mbona ubwiza bwawe urakoze rero reka nkubere igikoresho wishimira mu izina rya Yesu amina bene data bakuru nk'inshuti z'umusaraba nongeye kuba ikaze aho muri kandi babwira ngo amahoro y'Imana abane namwe mbaze ndi ijambo riri mu gitabo cya mata ibice bya 25 umurongo wawo n'uwa 13 ngira ngo tuganireho reka dusome mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana riravuga ngo nuko muye maso kuko mutazi umunsi cyangwa se igihe Imana ishimwe ana amagambo Yesu yavuze ari kuganira n'abigishwa be igihe arimo kuvuga ubutumwa akiri mu isi hanyuma aterera amagambo akomeye abacira umugani w'abakobwa 10 aravuga ngo ubwami bw'Imana bugeranywa n'abakobwa 10 batanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge Imana ishimwe cyane ndagira ngo mwene data mukundo uri kunkurikira umenye ngo uhagaze hehe ese uri mu bakobwa batanu b'abapfu cyangwa uri mu bakobwa batanu b'abanyabwenge ndi gusenga nitegura kuza kubwiriza kuri no TV radio nasabye Imana ngo mbese niki nkwiriye kubwira abantu baza kunega amatwi abantu baza kunyumva nkuko w'Imana avugana nanjye ngo mbabwire ngo nuko muwe maso kuko mutazi umunsi cyangwa se igihe igihe muzabona ngo ni amahoro igihe muzabona ngo muri umunezero igihe muzabona ngo mufite amafaranga igihe muzabona ngo muri kubyara igihe muzabona ngo mufite akazi igihe muzabona ngo ibintu bimeze neza aho niho Satani azabatungura Yesu yavuganye nanjye arambwira ngo nuko muwe maso kuko mutazi umunsi cyangwa se igihe ndagira ngo nkubwire ijambo ry'Imana abakobwa batanu ngo bari bategereje ko umukwe azaza ndetse n'abakobwa abandi batanu bari bategereje ko umukwe azaza bari abakobwa 10 Yesu abacira umugani aravuga ngo ubwami bw'Imana bujyanwa n'abakobwa 10 batanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge Imana ishimwe cyane ndagira ngo ubwire ngo mu itorero habamo abanyabwenge hakabamo n'abantu b'abapfu abanyabwenge ni abantu bakijijwe ni abantu bakira umwami Yesu umwami n'umukiza bakirinda kumanywa na nijoro bakera imbuto zikwiriye abihamye bagategeza kugaruka kwa Yesu abandi rero batanu bandi biri igereranya ni ba bandi bumva ijambo ry'Imana barangiza kuryumva ntibakurikije ijambo ry'Imana rikora rero Yesu yavuganye nanjye arambwira ngo mbabwire ngo nuko muwe maso kuko mutazi umunsi cyangwa se igihe Imana ishimwe reka tuganire kuri aya magambo abakobwa 10
tuvuye mu nzu y'Imana hari abantu batandukanye hari ingero nyinshi zitandukanye hari abavuga butumwa hari abanyamasengesho hari abaririmbyi hari abashumba hari abapotre ibyiciro bitandukanye rero bibiliya igereranya abo bantu nk'abantu bahamagawe n'Imana kandi ko bimeze ariko Yesu aravuga ngo ubwami bw'Imana haleluya Imana ishimwe cyane ngo bujyanwe nk'abakobwa 10 batanu barabo abandi batanu barabanyabwenge ibyo byiciro byose biri mu itorero bizi neza ko Yesu azagaruka bizi neza ko Yesu azaza bizi neza ko Yesu umunsi umwe tuzirirwa mu isi ariko twe kwiraramo cyangwa se tukazarara mu isi ariko twe kwirirwa Imana ishimwe rero najya ngo nkubwire ngo bamaso nshuti yanjye bamaso wa mugabo uri kunyumva bamaso wa mubyeyi uri kunyumva bamaso wa musorewe bamaso wa mukobwa we bamaso mushumba nshuti yanjye uri kunyumva mugenzi wanjye Yesu agiye kugaruka igiye ndajya nkubwire ngo nta bintu na bimwe bibiliya itavuze bitahanuwe bitarasohora hasigaye igihe kimwe gusa mukabona Yesu atungutse ku bicu Yesu avugana rero n'abigishwa aravuga ngo ubwami bw'Imana bujyanwa n'abakobwa 10 batanu barabanyabwenge abandi batanu barabapfa ngo abanyabwenge baboneza amatabaza yabo ariko abapfungo barahundikira Imana idufashe cyane reka nkubwire birashoboka yuko Imana yaguhaye italanto urangije uragenda urayirambika urangije uragenda mbese ntiwibuka urugendo uricecekera uravuga ngo mbese ubu n'isengero zaranafunga abantu benshi baraguye nanjye ngiye kubivamo ariko nanjye nkubwire ngo ntago ariyo saa yo kubireka ahubwo ni isa yo kwambara imbaraga ni isa yo gusenga ni isa yo kubana n'Imana ni isa yo kugira ngo usabane n'Imana reka nkubwire ubu Satani arimo kwiriza amanywa n'ijoro kugira ngo ahari intore z'Imana azazigushe rero nshuti yanjye abantu benshi baratunguwe abagabo benshi mbonye batunguwe mbonye ababyeyi benshi bakoreye Imana batunguwe mbonye abasore benshi bakoreye Imana batunguwe mbonye abakobwa benshi bakoreye Imana batunguwe abo ngabiri avuga ngo bameze nk'abakobwa batanu b'abapfu Imana ishimwe ese nshuti yanjye uhagaze hehe uhagaze nshuti yanjye uri kunyumva uhagaze mu ijambo ry'Imana ese italanto Yesu yaguhaye urimo kwikoresha neza Imana idufashe cyane nuko ngo bagiye kumva bumva urusaku bari bazi ko Yesu agiye kugaruka bari bazi ko Yesu agiye kuza bari babizi neza urajya gusenga ukabuze ku munsi wawe uzagera ukava mu isi Imana idufashe cyane hirya kuva mu isi utegereje urubanza nshuti yanjye iki ni igihe kurangwa n'imirimo y'Imana ugakora imirimo myiza izagenda iguherekeje reka nkubwire abakobwa batanu b'abanyabwenge bari bakijijwe Bibiliya ivuga ngo uwo kusomye mu gitabo cy'Abefeso bice byaho n'ibitandatu ugasoma ku murongo w'icumi havuga ngo ibisigaye mukomere mu mwami ngo mwambare imbaraga z'Imana ngo kandi ngo murwanishe umwuka iteka ngo kugira ngo washe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani reka nkubwire Satani muri ino minsi niba ngombwa ngo arabyo n'intore z'Imana abantu bakabana mu rusengero badahuje abana bakabana mu rusengero bagambanirana abantu bakabana mu murimo w'Imana badakundana ngo mu minsi yanyu haza ibihe birushya abantu bazaba bikunda bikakaza bagaragaza ishyo kwera ngo ariko imbere ari amasega byane Imana idufashe cyane abakobwa batanu rero b'abanyabwenge bakomeje gusenga batwaye intwaro zose z'Imana baguma kubana n'Imana baguma gusenga buzi umwuka wera ntago bigeze batandukana na Yesu ahubwo bomatanye na Yesu neza Imana ishimwe iki ni igihe cyo komatana na Yesu nshuti yanjye iki ni igihe cyo gushaka Imana Bibiliya ivuga ngo mushake Imana ngo muzashaka mumbone nimushakana umwete wanyu wose Imana ishimwe iki ni igihe cyo gushaka Imana iki ni igihe cyo gushaka mu maso h'Imana iki ni igihe cyo gutumbira Imana Paulo abwira Abefeso avuga ngo ibisigaye mukomere mu mwami ngo kandi ngo mwambare imbaraga z'Imana ngo kugira ngo umashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani Imana ishimwe Satani arimo kuriganya abantu Satani ariganyije abagabo benshi basenze Imana Satani ariganyije ababyeyi benshi basenze Imana Satani ariganyije abakobwa benshi basenze Imana Satani ariganyije abagabo benshi basenze Imana idufashe cyane nshuti yanjye mukundwa ikintu cya mbere ugomba gukora ni ugusenga Imana ukomatana n'Imana ukagirana ibihe byiza byo gusa ukahora uri imbere y'Imana kandi ugakizwa ugahindukira ukava mu byangwa n'amaso y'Imana Yesu agiye kugaruka reka nkubwire hari abantu batowe n'abandi baturanyijwe abatowe baza gusenga ariko abaturanyijwe ni babandi barimo kugenda bamesa ibishura byabo bambaye amakanzu yera babandi batiyaduza n'iby'isi babandi batumbira umusaraba babandi batekerenye mu cya Yesu
abo niba bazabona umwami Imana Imana ishimwe Yesu aravugana nanjye muri amasa arakubwira wa muganga garukira aho ngaho wa mukobwa we garukira aho ngaho wa musore we garukira aho ngaho iki ni igihe cyo komatana n'Imana ntago ari igihe cyo kujya mu byo wishaki ntago ari igihe cyo kugenda ukushaka reka ngubwire ba intama cyangwa be ihene Yesu azaza kurobanura azaza kurobanura intama mu ihene abanwe mureke bigere igihe cy'isarura ariko najya ngubwire ngo Yesu naza gusarura Yesu uzabura hagana he uzabe mu bakobwa batanu baba cyangwa uzabe mu bakobwa batanu b'abanyabwenge inzira nebyiri hari inzira yo kurana no gukiranuka ngo hari n'inzira yo kujya gihonoma ngo hazabaho inzira yo kurana no gukiranuka ngo kandi iyo nzira izabe yababandi haleluya bo matanye n'Imana Imana ishimwe ndakwinyinga shuti yanjye kujya ngo uwe maso we kujya kure y'Imana we kujya kure uva mu byiza biya umubwiza bavuga ngo byose n'ubusa ntago ne nawe n'umuntu bajya guhamba afite vewit bajya guhamba ari mu ndege bajya guhamba ni mu kigenda juru runaka bajya guhamba afite ibintu runaka cyangwa amazu runaka byose n'ubusa ikintu cyambere ugomba gukora ni ukomatana n'Imana ukaba amaso ugahindukira kava mu bibi byangwa n'amaso y'Uwiteka ukaba ngo ngiye gukizwa nonaha biyabanga ibyo bikora nka kwihorera ngo ari kumenye ko hari igihe nzabikwereka iki ni igihe rero cyo kujya ngo uhindukire iki ni igihe cyo kubana n'Imana iki ni igihe cyo gusabana n'Imana ngo abakobwa batanu ngo bagiye kuma bumva urusaku harika nkubwire igihe Yesu natuvuka ku bicu amavi yose azamupfukamira amahanga yose azaza muri cyubahiro cy'Imana twese tuzamubona abapfiriye muri we bazazukira kugira ngo bahabwe ubugingo bw'iteka ryose ariko abapfuye bafite ibyaha reka nkubwire itandukanye n'icyari gisangacyo hazaba igihe cy'umubabaro nshuti yanjye Danyeli arabyandika arabanga ngo hazaba igihe cy'umubabaro hazaba igihe cy'amakuba hazaba igihe cy'uruhije ngo abantu ngo aho kugira ngo uze mu isi uzagire umubabaro bitwa n'uko utigeze kubaho ariko ndakubura n'uzi umwuka w'Imana nkubwira ngo garukira aho ngaho nshuti yanjye Yesu aragushaka Yesu arashaka kubana nawe Yesu ari ku musaraba arambuye amaboko arabanga ngo mwese abarushye n'abaremerewe mwuze musange ndabaruhura Imana ishimwe Yesu arandika ngo n'ibyaha byanyu byabatukutuku ndabyeza mbigire nka shitereke ikibazo ni uko udashaka kwiyana ariko uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana Yesu yiteguye kugirira neza nuko muwe maso kuko mutazi umunsi cyangwa se igihe ngo bigeze nijoro ngo haba urusaku rwinshi haba urusaku hamaze kuba urusaku b'abanyabwenge bamenya yuko Yesu aje baboneza amatabaza yabo ariko ngo babapfu baba ngo reka tugende tujye kuyagura barasohoka bava ahandi bari bateraniye bajya kugura amatabaza ngo nuko Yesu ahageze asanga ba bandi batanu bariteguye Imana ishimwe ndagira ngo muri ba bandi batanu biteguye kugaruka kwa Yesu ese uyu munsi Yesu aje yagutwara nawe ucyura urubanza isuzume umutima wawe ureba ukuntu uhagaze ureba ukuntu ugenda ureba ukuntu ukora ureba ibyo urimo ndajya ngo ugarukire aho ngaho tunganya inzira yawe kuko iminsi yawe urangije urayizi ariko iminsi usigaje ntabwo uyizi ba bakobwa batanu b'abanyabwenge ngo Yesu ngo amaze kuza ngo umuko amaze kuza ngo urugi rurakinga ba bandi bagiye kugura amavuta ngo bajya mu bahanduzi Imana idufashe cyane sinzi niba baragiye mu isoko sinzi ahantu bagiye ariko yavuga ngo bagiye mu bahanduzi bajya gushaka amavuta bamaze kuyabona ngo baza bakomanga kuri rwa rugi reka nkubwire urugi rw'Imana nirukingwa nta muntu umwe uzakomanga ngo abashe gukingurirwa abazaba binjiye aho ngaho bizabirangiye abo nibo bazabana n'Imana iteka ryose nuko ngo barangire barakomanga bamaze gukomanga Yesu aravuga ngo sinigeze kubamenya Imana idufashe cyane nshuti yanjye mukundwa waje mu isi Yesu aragukunda ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo bw'iteka ryose rero uyu ni umwanya wo kugira ngo ubisubiremo niwe waraguye ugarukira aho ngaho uze usaba Imana imbabazi Yesu yiteguye kugira neza Yesu yiteguye kubana nawe ngwino ugarukiye mu rugo rw'Imana kwa data haleluya kwa data hari ibintu byose kwa data nta kintu na kimwe kibuze ngo umwana w'ikirera arangije ngo yaye ibintu byose aragenda arigendera ngo ajya kure cyane umutungo ngo iseri yamuhara wujyana ariko ngo ageze igihe ngo agere igihe arimo gusangira n'ingurube Imana idufashe hari abantu benshi barimo gusangira n'ingurube barimo kurya ibiryo bitari iby'abana b'Imana ariko ngo wa mwana w'ikirera arangije yisubiramo ajya kwa se aba data nacumuye kuri we asaba ise imbabazi ngo Yesu amushakire ikanzu nziza amukoreshereza ubukwe Imana ishimwe cyane nayo nkubwiye ngo uyu mwanya niwihana haraba umunezero mu bwami bw'Imana
kandi Yesu yiteguye kukugira neza. Nuko mwe maso ko mutazi umunsi cyangwa siji. Iki ni igihe cyo guhindukira, iki ni igihe cyo kuva mu bya, iki ni igihe cyo kwirinda ibibi. Yesu arashaka ko twirinda ibibi. Imwami Imana witeka arashaka ko twirinda, arashaka ko tuva mu bibi, arashaka ko tuva mu byangwa n'amaso witeka. Imana ibahe umugisha kumva ijambo ry'Imana, gutega amatwi ijambo ry'Imana. Reka ngusengere wowe witeguye guca bugufi, wowe witeguye kwihana, wowe witeguye kureka ibyo ngibyo, ukamwe bakobwa batanu b'abanyabwenge kugira ngo Yesu naza atungutse ku bicu, nawe uzaburimo mu izina rya Yesu. Ndagushimiye nyiringabo Imana, maze kuvuga ubutumwa bwiza wampaye kubwira isi yose. Mana, herekeza ijambo ryawe imimo n'ibitangaza abagabo, ababyeyi, abakobwa, abasore, Mwami, abana batoya, abakozi batandukanye bagiye kumva ijambo ryawe, rekagire rigiraho ribakura naho ribageza. Abantu bawe Mwami binjire mu mubare w'abantu bazahabwa ubwami bwawe. Reka ubwami bwawe bube mu bagabo, bube mu babyeyi, bube mu bakobwa, bube mu basore, mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, reka tube nk'abakobwa batanu b'abanyabwenge baboneje amatabaza yabo. Herekeza Mwami rino jambo, kandi umuntu wese umwe kwihana no kwirinda no kwizera Kristo agume mu mwanya mwiza wo kugaruka kwawe. Urakoze kuri Imana, ndagushimiye muri byose kubikoze mu izina rya Yesu. Amina. Amahoro y'Imana abane namwe. Yesu abahe umugisha, mube maso. Yesu agiye kugaruka, mwirinde ikibi n'igisa nkacyo mu izina rya Yesu. Amen. Ndangiza rero, reka mbahe nimero za telefone yanjye, WhatsApp yanjye, na akamenyetso ko guteranya 250 7 8 6 4 3 8 nongere nsubiremo, na akamenyetso ko guteranya 250 7 8 6 4 3 8 wampamagara rero kuri WhatsApp, cyangwa se ufite icyifuzo twasengera, cyangwa se ufite inama wangisha, tugafata umwanya tugasenga Imana, kandi mbonye Imana igira neza abantu benshi. Rero mfite n'indi telefone ushobora kumpamagariraho, na akamenyetso ko guteranya 250 7 8 6 4 2. Izo ni telefone zanjye ngendanwa. Rero aho uri hose wampamagara ukambona, tugafatanya kugirana ibihe byiza imbere y'Imana. Umwami Yesu abahe umugisha. Amen.